ibyumba bitanu. Iyi ni annex ifite ibyumba bibiri na salon, kagira na douche na toilette byayo ku ruhande. Muze mwigurire rero, abona ko ari igipangu kinini cyane n'imodoka irinjira. Kizariyo esteti niyo yonyine ifite uburyo bwiza cyane yakurangira ahantu kuri inzu nziza wigurira ikwiranye n'agaciro k'amafaranga yawe, amazi atandukanye wayabona, ibibanza byiza cyane, amafamu atandukanye, ahantu heza ho gusohokera wahigurira ku mafaranga yawe unyuze kuri Kizariyo esteti. Kizariyo esteti niyo yonyine ishobora kukurangira uburyo wakwibonera imodoka
niba ushaka kugura imodoka wayibona, ndetse ushobora no kubona moto. Ibikoresho bitandukanye wabibona hano kuri Kizariyo Estate, intebe nziza zo mu nzu n'ibindi bikoresho byiza byo mu nzu, amafrigo n'ibindi bitandukanye biba mu ngo z'abantu. Ikindi kandi twabazaniye serivisi nziza yo kwamamaza ibicuruzwa byawe, ibikorwa byawe bitandukanye. Nyura kuri Kizariyo Estate, umufatanyabikorwa wizewe, tukwamamarize ku giciro gito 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 utasanga hano.